గ ప the స స స గ ప the ప the. Mko Ni byiza. Urava aho urajya hese? Ndimo gushaka akazi. Akazi k'uko kise kandi? Akazi ariko kose, akazi karabuze. Ndi gushakisha akazi, nazengurutse muri Kigali guhera mu gitondo. Umva, akazi kose kabisa. Ubwo wakora akahe kazi wowe? Akazi kose, akazi kose. Ariko hari umudamu hano muri za Nyamirambo. Tugende nkwereke umudamu nigeze kumva. Ndahazi, ndahakwereka, ni hepfo aha ngaha. Mwari guha umugisha. Tugende nkwereke. Nanjye ndihuta rwose, unyuremo hariya ukate mu muhanda wo haruguru, ushobora kubona ahantu baguha akazi. Jya Muraho mubyeyi. Muraho neza. Bati nazengurutse, nashakishije no muri Kigali byanyobeye. Byakuyobeye se kandi gute? None se urimo urashaka akazi? Ndi gushaka akazi, ahubwo ntase nakwandangira. Se mana yanjye, ubu usoze guteka inyama? Yego, ndazikarangura mpaka zihiye. None se gukoropa byo urabizi? Akazi kose ndakazi, ariko nazengurutse. No Aba bari gukoropa urabizi, no kujya gukora baranyima akazi kandi ndakazi. Nta kibazo. Yewe. Nta kibazo, ahubwo ubwo reka nkwihera akazi. None se hari akwandangira? Ndagafite. Ko Imana igira neza we, uragafite? Ndagafite Oh, rwose. ni ukuri waba ungiriye neza. Ngaho, ariko disi uri n'akana keza. Yego marega, ntacyo iwacu. Ngaho jyana iyo mvirope hariya. Nishire he? Genda Nishire nkwereka hariya mu wishyura. byatsi, nishire mu byatsi. Tugende nyikwereka wishyura. Sindahamya mu nzu. Ndaje Ibintu nkwereka aho hanyereke. wishyura. Yego mani, ndamenya. Aho se kuramo inkweto kandi? Yego. Uragira ngo uhanduze? Uzibe. Oya, ntawe uziba. Yego, nagize ngo barazijyana. Oya, ntazo bajyana. None ndo bari buzibe. Kuramo inkweto. Nagize ngo barazijyana. Kuramo inkweto. Agira aho amujyana mu kanya agiye kumusubiza. Uretse kuri Olivia Montana nawe gica ku mpande nawe kimugenza. All right, cheers. I have a feeling tonight is going to be a great. Aha rwose uva hejuru kandi ko uyu munsi bigiye kuryoha no guhumba. We amanaginga abasitari, amanaginga impamvu abatari. Koradi, Wakwishyurana ikibazo kindi gihe. enda hano nkubwire. Muri aho? Aho neza. Kagize abashyitsi babo, ntabwo nari nabimenye. Ahubwo suhuza abashyitsi. Siko ntari namenye ko twabonye abashyitsi. Yego, ahubwo ve suhuza abashyitsi. Ati wowe ni mukozi? Yo. Uzi ukuntu ari umwana mwiza? Sha, cyarakemutse pe. Cyarakemutse rwose, nari mfura. Bakora mu butaka. Ahubwo basuhuza. Muri aho? Kumura asa naho nkuzi. Twahuriye ahandi. Ntabwo ari we twahuriye i Nyamirambo? I Nyamirambo sindahazi. Hariya kuri wa muhanda, kuri ya ma etaje. Kuri za nzu ndende ndende. Wambwiraga ngo urimo urashaka akazi. Yego, bati nari najendanye na Yesu, nahise nkabona Yo, umubyeyi. Imana yacu ni nziza, warakabonye. N'abandi muri Kigali. Ah, ni uw'i Kigali. Yego, ubundi sinzi ko muri Kigali birabura. Eh, ni uw'i Kigali. Muraho neza. Muraho neza. Amakuru yanyu? Mbe. Iwanyu ni hehe? Iwacu? Ega mana, iwacu se kare kuruzi ngo wahamenye niwe wahamenye. Ego, uri umusitari? Ego mana, Umeze siko naje n'abasitari. Yego. Ego, meze neza. Yego, Wazaje avuga neza. n'imisatsi. Iyi nzayigushyirira. Yego, nayikunze. Iyi urakoze. Yego. Uzi ko nari nzi ko ugira amagambo angana? Mabu, ntabwo bikunda, ntabwo nzongera. Oya, nta kibazo, ahubwo ucisha make. Nagize ngo ndi kuganiriza abashyitsi bati. Oya, ngaho turekere aho ngaho, ugenda uzane ji wakira abashyitsi. Nzane ji? Kanze nizane. Umukobwa afite isuku. Mbere uko azimanira abantu banza akabakarabya. Turayigira. Ubusa noneho. Mpita nkurobo na pifura. Yesu! Ese ni ibiki kandi uzanye? Mbese wanzanye ji? None si ni ji? Nanjye byanshanze ni ukuri kw'Imana. Bya papa nawe ngo ufite ubukozi rero. Nawe ndebera abakozi nawe mwarashubije. Yewe. Enda jyana. None si ji? No. Sinagize ngo ni ji. Mbese nta ji ntabwo ari ji. None se iyi si ji? Enda nyiyongereza. Twose nashyi. Oh no! Iyi ni isabune bakaraba intoki. Bagahanaguza n'ibirahure. Ntabwo ari isabune, ntabwo ari ji. Hata gafite ibara ryiza. Baza bayishyira mu ntoki bakayoga. We ariko se urabona ibintu akoze. Uti ngaho ugenda ujye guteka icyayi. Ingoma bakanje kugiteka. Ihute gabanya amagambo. Iki ni igiti sinamenya nditekaho. Ndabona mabuja ashyiraho ikibiriti. Kose mana kuko numva kidashyushye ubaye amazi hasi. Tagira. Mbona mabuja ashyiraho ikibiriti akarasa agashyiraho ego ariko ndahumani kose ko bitaka si ibintu biri isafuriya yashyushye katerure ndebe. Oh shit! Oh shit! Siko yahiye koko. Mama ihangane. Ihangane twijyane kwa muganga. Saba abakozi bazana. Bigenze bite se ubundi? Mituweli. Ufite mituweli? Mituweli se ndayifite. Ayibwiwe n'iki? Barayifite koko. Itonde. Oh shit! Oh shit! Anti rero buriya umukozi akiri mushyashya biba bigoranye. Bisaba kumumenyereza. Natwe twari dufite umukozi akajya afata umwana w'uruhinja akamujyana koga muri dushe y'abantu bakuru. Buriya kuba yahiye bira byose byabaye ntumurakarere rwose, ahubwo ugomba kumuganiriza ukamumenyereza urugo, ukamumwereka uko abantu bakora, ukamubwira ati icyo uzabona kikugoye uzajya umbaza, kubera ko bira rwose bibaho. Umukozi ntumurakarire, n'abandi benshi bigenda bibaho, natwe iwacu niko yari ameze, ariko bizagenda bikira. Kandi nta kiriya kibazo yagize rwose abaganga baramufasha ntugire ikibazo.